Ubukwe. My God, kaze kano mupositingi. Chéri, chéri. Karame. Wampaye ku mazi, tebuka nkwereke hano utuntu twiza. Aho se ubanduye amazi ntiyashize? Oya, ari. Fata yawe unywaye. Wow. Ibyo se ni iki? Ureba, dore ukuntu ku munsi wacu w'ubukwe twari twambaye neza. Eh! Ah! Ako uyu mukobwa yahise ajyayo ko ntongeye kumubona? Ntabwo mbizi, ariko amakuru mfite nawe ngo arenda kurongorwa. Yego. Bagize ubukwe bwiza ariko. Umva. Nuba ari abantu bo hanze bo ibintu Bari hafi bakoze. kuntumira ahubwo. Biriya bintu gutumira? Bari hafi kuntumira nkajya kuvuga ukuntu Muri Amerika se? byagenze. Aha, ahubwo tuzurira indege. Aya ni Amerika se? Ni ukuri. Kuri visa se? Ariko uzi ko bashobora no guhita bagufasha, nyamara dushobora kubyungukiramo. Hano noneho ukuntu wari wabaye, ngira nzi ko uzananuka cyane, ariko wananutse gake. Ariko ubundi njye nariye, nanyweye amata, rero ngo nananuka. Noneho uyu mumama wari uri aha ngaha, uyu mama uzi ko azi kubyina kurusha n'aba bakobwa. Reba we, reba ikibuno cye. Akabona umuntu iva ku mukuzo. Umuntu arabyina Afite yambaye abana bameze bate n'abahungu uzi yambaye ko bagira umukenyero, amabuno. Bikagaragara amabuno mu mukenyero. Ya yari ibyanyabyo. Yesu we! Kuri gucya. Njyewe nzi ko ubundi numara kugera hano, abantu bazajya baza hano mu rugo bakavuga bati: "Ese byagenze bite ko None yananutse?" se so ngaburira? Ya, si ubwo wenda kugaburira gusa. Banza hariho ni uko hariho umubiri wawe. Twebwe Imana iba Imana yarabasize. Yaradusize. Umva, Yaratugaburira. Yaragutanaze kabisa. Si ubwo yananabubara. Sure. Ya. Ngaho barambwira. Rimwe, kabiri. Kano karagobetse, ariko gatatu, kane, gatanu. Wagira uri kumbabaza. Oya, ntabwo mubabaza. Uri Ntabwo mubabaza. kumbabaza. Uretse Chéri. kariya kari kagobetse, ndashaka kukaza. Urimo urambabaza. Ubeshye nakubona. Ejo nagerageje mbona urabutinya, ariko ntabwo umva se. None se kwa Anakirete bansabye ko tuzajya kubasura. Ryari? Ni ku cyumweru, ariko buriya tuzajya. Ku cyumweru? Stress z'abashyitsi Cyumweru baha nawe. w'iki se? Ejo bundi. Ubu kandi mama Joy disi yari yavuze ngo azaza. Ariko se abo bashyitsi bo turaza kubivamo? Urugo ni urugendo, urugo rufite umugisha n'urugendo. Ariko se Ushaka urugo rwacu igihe rw'abantu. tumaze, icyumweru kirashize. No, urugo ni urugendo. Ntibagomba no kuduha umwanya bazi? Ntabwo bazi ko twenda kwigendera? Urugo ni urugendo, chéri. Umva, ndashaka ahubwo ko nari nabukinze, nshaka ko tugenda ejo bundi, tuzajya hariya hantu. Umva ukuntu mama Joy ndamubwira ko tuzaba twagiye muri honeymoon yacu. Nyine nibyo nanjye nshaka kumubwira. Hanyuma abo ngabo hariya ni kwande? Kwa Nakirete bashaka kuza kutureba, ariko nabuze uko mbabuze, navuze nti Kwa wowe Nakreti rero. Wowe ndaza kukwitwaza, ubwo nyine urareba ikintu uzabwira wa mugore we. Ko se uriya mugore noneho tuzamukira? Ariko ufite kumenyana n'abamama. None Oya. nyine. Ariko jya umenyana n'abamama bakeya. Ako chéri. Oya, bagira wagira utuntu. mbese Bagira bari utugambo. kukugira inama. Ese inama batakugiriye muri bridal shower nizo bagenda benda kukugira? Ese muri bridal shower bakubwiye ngo iki? Ibyo ngibyo Oya, ni oya, ibanga. Nyine nese hari ibanga rigira. Oya, ni Nyine ibanga. bakubwiye Chéri, ngo ni iki? ibanga. Mbwira akantu kagutunguye none. Ndanze. So wambwira. Ni ibanga, chéri. Wambwira, urambwira iyi ni agaki, ni agaki, ni agaki? Barambwiye ujye mwakabiza ngatega ngo Mwah. Okay, ntese ubaye iki? Mbese nyine si ibyo bambwiye. Nanjye reka mbyanga. Ese chéri, utwo tuba twegera kwambara impeta koko? Oya, ariko urabona business Njye nkora narabikubwiye. Oya, njyewe na kare nagiye koga irazirandye, niyo Oya, wowe jya uyambara. None Ariko se njye narabikubwiye impamvu. Chéri, nari ndi koga, ariko mukanya ndayambara, sibyo? Ah, wowe jya uyambara, ariko njyewe promise ko nyine urabona business ishobora kutubangamira, sininjize tugire dute, urabizi ni mu mutima. Nta kibazo, chéri. Umutima. Icyambere nuko dukundana. Thank you, I love you. I love you too. I love you more. Thank you. None se? Iki ni iki se ndeba? Oh. Hari Ni ya hari kado. Amanuza se zikiri hano? Ni za kado, ubizi se, za kado zo kwa Ariko se, uncle. Kumuha. Zimwe z'ama Gusa gukina n'ibintu birenze. Gute, chéri? Izi ni za kado, uzi kuba Mwese, chéri, si tubana twenyine. Reba ukuntu iyo saha ari nziza, none wigare ukuntu. Wa muzima. Kubera iki, chéri? Urafata ibintu, uzi ko ibintu birenga miliyoni hafi 3. Babe, it's okay, nese. Mbese ukabizana hano muri salo, ntabwo uzi ko abantu bari kudusura muri iyi minsi bashobora Erega. kuguteza ibibazo? Impamvu ntuzi ko se impamvu nabishyize hano, nagira ngo mbishyire. Wabishyize hano none bihamaze iminsi. Oya, nabihashyize uyu munsi Umva mu se, gitondo. Dore hano harimo ibintu buriya badufashije. Umva, tutaragira n'ikindi Don't kintu worry, dukora. sweetheart. Umva, mbabara, ujye kubika iyi gift. Babe, it's Genda okay. uyibike pe, sibyo? Ugaruka wayibitse, uyibike nyine aho ngaho inyuma y'iyo ntuza, y'iyo Urarakaye? varize. No, ntabwo ndakaye, ariko kabike neza. Mwah, I love you. Umva, vayo rwose uce izi nzara, ndabona zashokomboye, zabaye intuza. Ndaje, chéri. Hano bambwiye mu kanya, bambwiye ko harimo utuntu mu musatsi, nawe ntukinyitaho. Ngo iki, chéri? Bambwiye ko hari utuntu turi mu musatsi ngo tutameze neza Oya, mu kanya. Aho se bagiye bandikira umugabo? Ese kuba wasigaye Babe, muri urasa neza, mana we, si ukuntu usa neza? Ah, urakoze. Umukuru, urasa Se ninde? neza maze. Nanjye mpakanyinga. Uyu se nije kuguhamagara? Hmm? Nije kuguhamagara. Si ba bahungu se bo mu rugo? Jack. Sinzi ibintu ari kumbaza, mwitabire. Oya, mwihane. Sinzi ibintu bari kumbaza nyine. Umbaze. Ndashaka ko nimugoroba tuza kujyana hariya mu gisope. Bari gukora utuntu twa danger, bamakanyaga. Iyo ni date. Ariko bana. Ntabwo reka bizashira. Yego. Noneho ndashaka noneho ko wambara ya kanzu y'umutuku, ya kanzu y'umutuku mama Joy yaguhaye. Ndashaka ko uyambara noneho nimugoroba tuze Urabibonye ukuntu yambaye? tunyuriwe tugiye hariya. Tunabimwereka. Tumwereke. Ko ari byo. Wow, iyo ni choix, chéri, kandi iraba ari nziza. Ya, Maze ndashaka iriya kanzu ko uzajya uyambara ahantu twagiye kuri perfect. Ni keza cyane, nta kibazo. Karafite iyo turi kumwe ndi smart. Noneho nanjye njye nambara iki uyu munsi? Chéri, uzi. Ishati nkunda yanjye y'ubururu, nta pasi wayiteye. Oya, ariko hari pink, kandi mu gihe nambaye red ugomba kwambara pink. Aho zawe queen. Ariko uzi ko ari ibyo. Yesu we, amabara nkunda nawe urayakunda. Mana we, mbega byiza! Ndanashonje ariko. Urashonje? Mutekereze, sweetheart. Teka ibirayi. Hamwe ibirayi bimeze bite? Ibirayi birimo amazi. Birimo? Biri mu mazi, atari ifiriti. Ifiriti yawe Biri mu ndayirambiwe. mazi. Nyine bitetse mu mazi gusa, Bitogosheje. bitogosheje. N'utubogo ku ruhande. Ya, dodo n'agasosi. N'agasosi, ibyo ushaka ni ikintu icyo udashaka akazi njya kugutekera. Umva, utuma numva na Wagira ute? Numva utajya guteka. Mba numva utajya guteka. Ngaho njye guteka, chéri. Sawa. We ibyo yakoze ninjye nta nabimubwiye. Oya, urumva harimo abantu benshi kandi baradutwerereye, baduha amafaranga menshi. No hahandi wa mugabo wari wambaye ikote ry'umukara. Uriya ni umukire, uriya afite ama etaje hariya. Kimisagara aherutse kuhagura ikibanza cya miliyoni 400. Oya, wa wundi nuko yambara aya makaruvati buri Ntabwo gihe, ariko ubundi bishoboka. ntabwo Ntabwo bishoboka. ntabwo ari umukire nk'uriya. Ava kuri telefone tuvugane, gira vuba, gira vuba. Madamu Ayi, yaraje bya madamu, va kuri kumvugisha. telefone mvugishe. Impano zanjye ziri hehe? Kanze ukubyara akabazo technique, ndaje. Impano zanjye ziri hehe, nako zacu? Ariko se byagenze bite? Ariko Wowe se ariko ko mbona- biki do iyi ntabwo ari envelope cadeau naguhaye, baduhayemo amagifuti? Ngo ngwiki? Ntabwo ari envelope cadeau? Urarya Mama Joy umwungu baduhaye si ibanga. amasaha yanjye y'amadiyama. Urarya umwungu si ibanga. Umva nkubwire. Umva nkubwire, iby'ubugeni ntabyi, umva. Ntukakine nanjye. Ariko se Ntugashake kundimisha. Ndakinana nawe gute mu gihe uri kwiba impano nk'izi ngizi Njye kugira nte? zifite agaciro? Ariko uyu mugabo. Uri kumbwira ko hano nta kintu kirimo aha? None hano harimo iki? Urabona nta kintu kirimo? Uri kwikinira. Ahubwo wabishyize ni Umva njye nawe turi muri iyi. Umva nkubwire rero muhozi, umva. Urabona hari ikintu kirimo? Urya umwungu si ibibamba. Amafaranga Ariko arimo se niba aya ni ni amafaranga kirimo aguze ikibanza, urumva? Reka twumvikane. Ntabwo njye Nta mpamvu yo kwihereza abantu, sibyo? Amafaranga Cyangwa yose baguhaye. yanjye Umva. bampaye Imyenda Yesu, yose. amadiyama, amasaha mazima meza. Ari mu isaha njyewe nari nakunze yawe. Mereza ibintu byawe. Umva Gira vuba, nkubwire, mugabo. umva nkubwire, Ah, muhozi. gira mereza. Udashaka Ah, kwigirisha ntabyamuhoza. umfata Ego, gira Ufata vuba, mereza, imyenda, mereza, ushaka mereza. Mbona muri kurwana bite Mereza. byanyu? Nona nshaka Nonaha ibintu byaba iki birimo usanga hano hari hano. Ndabishaka none. Gira vuba, gira vuba. Babageni se ni Uyu ukuntu sa mumeze? Ndabishaka none. Umva hehe? Umva. Umva we, please. Ndikubwira. Abageni Njyewe nshaka iwanyu. nshaka amabijuteri yose Wowe ari uri manga, abageni. umva, n'agaciro kayo. Umunsi nuwa. Utazana ibintu byo kwirinda. Zana amagifti yanjye Njya kurangaza. Ah, gira vuba se. Mubwire rero. Mubwira Umva rero. mubwire, Kandi mubwire rero. chérie. Nta bya chérie, nta bya chérie. Ah, we, Mwakumvikana atasiyo ibibazo munyubako. mufitanye Munyubako. Umva man, umva njyewe. Munyubako. Njyewe nshaka Muhoza yuzuze ibikoresho bya Ushaka Imana. yuzuze cyangwa njye nshaka wuzuze? Ase uri umugabo. Basi se wabibitse? Umugabo iwawe. Jewe Ntabwo ari sinabiguhaye ngo ugende warabi none iyi nzu ntabwo uyibanamo Mbese nawe. kado zose Hano niwe hari kado imbeba, zose. imbeba niyo haba harimo imbeba, ntabwo imbeba zatwara kado. Ziriya gift zirahenze. Kado zose niwe bagiye kuzibika. No. Iyi envelope ninjye nayikwihera. Oya. Yewe, ubwo muzi ibyo Urumva. muri gupfa. Muzi ibyo muri gupfa. Umuntu usanga mumeze gutyo nyine reba ukuntu mufata. Okay, ufite ikihe Ni ikihe kibazo? kibazo mwagira cyatuma Wowe ufite ikihe kibazo? Njye ndashaka ko azana kado zose zarimo aha, harimo agaciro ka miliyoni hafi 5. Wakabimenye Umva njye kuko nkawe mubwire rero ibyo ni icy'ingenza ibyanyu. Asundi wowe uje kureba iki hano? Nyine icyanyu mukomeze mubipfe, reka mubwire ibintu by'ingenzi bibaye. Ikizi Mbese, Yagiye oya, ibyo twabiganira. Gira vuba, mereza, Nyumva mereza nyine pe, nanjye gira numva. vuba Se rwose. n'iki wavuga Nta nyine kintu wavuze? Nta kintu na kimwe nkeneye. Wowe wavuze. Aho mwarekuranye ubundi. Oh, ase ufite ikihe kibazo? Ibyo ntibikureba, man. Bazijyanye, man, Yes. bazijyanye, Kuki? Inyi. Ntabwo wabyumva. Mani, Ugeze n'ahantu Wiki, umva inyi nyine, bajyanye. nyumva, nyumva. Reka Oya, nizere ntabwo wabizi. reka nizere ko atari Ntabwo impano wabizi. Ah, reba Miliyoni hano, reka 5. nizere ko atari impano zanjye. Wanyumvise? Oya. Reka mbyizere ko Wanyumvise atari impano zanjye. Wanyumvise? Ngeze hariya no kuba Ah, reba nacitse hano. nama Ni ibiki barimo baravuga? Bari no kurasana ku bw'amahirwe mpavuye. Umva rero nkubwire, bro. Ngo nguki? Ukine n'ibindi bintu, Man. ukine n'ibindi bintu. Oya. Njye ndashaka amafaranga yanjye hano nonaha. Mugire vuba musobanure. Ndashaka amafaranga Ibyo ngibyo None wanakishima mbwira, ko uretse muzima. gatoya, mbwira. Ni ibiki murimo muravuga? Njye Wasanga ntabwo aribo ndi bari no kubyumva. kumpamagara ngo Oya, ndashaka amafaranga Oya. yanjye hano Oya. mana, ariko bite byawe? Oya. Oya, nshaka amafaranga yanjye Ako hano se nonaha. amafaranga Wahise y'ibiki kumfata utambwira gutyo iki? Mbese biri amafaranga What's going Nyine on man here? njye babinyambuye. Ah, Babikwambuye. Mbwira, Bageze hariya hirya baramfata, bari banandashe man, bari banandashe. Umva nkubwire njyewe rero ukuntu byagenze, sibyo? Njyewe nahuye mbese njyewe Wahuye? Ah, mbwira, nta kibazo. Nyine Oya, numva mbwira, amata what's going on twamenyanye here? mbere. Reba hano. Uyu Ntabwo muntu wawe nanjye njye byari ibintu nakora. Ah, ni No ibiki kuba ni ibiki nkikije we nawe ubuzima mupanga bwanjye ndi ni kumva amahirwe. ngo sinzi nibereye muri ga Umva nyine nkubwire mu umva Je, nkubwire ntabwo byagenze. wabimbwira, ntabwo wabimbwira. Man, Ambwira, ntabwo soba, umva, please, umva mbwira nkubwire cyangwa se nyine umva nkubwire ukuntu byagenze. Ikibanza, man. Naje. Umusaza ameze fresh, fresh. Numve ngo nyine abajene nabarabuye. Urabona Muhoza nyine ntabwo ahari, sibyo? Noneho wowe ugiye gufata boro nyine urareba ni boro ni umwakaka. Umva, nibataguha 5000, ngewe ntuzaza umbwira ibintu bya fake. By'idolari rega man, kugira bariya bakoboyi baguhe bayaguhe nabo nuko muba musanzwe munakorana. Nyine wowe Bashobora no guhita banaguhitana man, biriya biporo byacu biba birimo Nta bintu amaraso. byo guhitana mwana, nta bintu byo Ubu guhitana. Namuteguje, namubwiye ntingiye guhita nkugera se ubwo niba ntakoze ikosa ryo kuba nabimubwiye mbere. Madamu nta kintu namubwiye. Ntacyo namubwiye ko njye simbirimo. Nyine ntabwo birimo, njye ndashaka kuzamutungura nkamukoboka mu bwatanje. Wowe reka nkwereke rero. Ubwo rero Uzi se? Ntabwo wazi ngo hazavamo amafaranga Mwana, nizera. Uriya we ntabyo azi. Ntabyo yabimenya, ariko wowe urumva. Se vuga gake. Nahise aryama ariko yanatanze kuryama, wowe ihita ucomoka. Ngiye guhita we ibindi. Ryari se? Ni kuri phone, urabizi ngiye. Amasaha 72 se? Aya amasaha 72 ni make man, cyaze wenda nk'iminsi 3, sibyo? Ese siyo minsi 3? Oya, yo ni 2. Ya 2 ni 48. Okay, noneho rero wowe ngiye guhita njya kumureba, yarampaye gahunda ko nka saa 2. Ni Abarabu se, ni Abazungu? Urabizi Abarabu. Baba bafite ifaranga. Bafite ifaranga ariko baba bafite Wowe rupfu ariko man, wowe boro zanjye niba utabishoboye mpereza boro yanjye. Kuba boro yo iri kugenda iragenda. Umenye ko nanjye ndi muri risk man, madamu ntabyo azi ibyo. Nese man, nakemera kujyana boro, we ntari bubikurikirane, we wumva utuje. Icyo ngicyo umenye ko ari ab'imiryango y'iwabo yo muri Amerika komisiyo yanjye, komisiyo yanjye ariko nkayibona. Oya, komisiyo yanjye. Akahema gakuye ibibazo. Nta kibazo, ubwo ugenda uhuze n'imari man. Man, uhita umana telefone gutya ngere hariya ku muhanda yageze, kuko ntabwo iyi mari najyana. Madamu afite ibiceri, ngiye kureba, njye ntayo mfite. Okay. Ngiye guhita nyakohereza ntari. Tuhuza. Umva, genda mwana, dore Mbakanguruke. Nabikora. Rwose. Nuko nyine byagenze, babinyaguye. Oya, nyine oya, please. Babikwanga. Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Babikwanga. Umva, ubu reka nkubwire rero wa Asumani, muhungu. ubundi wowe kuko Ntabwo umfata ucokera mu zawe, gipangu utampereje boro zanjye. Boro zawe wenda. Ubu ni wowe waje Kwibwira umugore wanjye kure. Ni wowe waje kumushyikira umugabo. Mushuka. Washyuye umugabo. Mushuka. Washyuye umugabo. Niwe ari kugushaka nawe. Umugore wanjye kure. Aba amafaranga ndayashaka, mwe ndayashaka, njye ndayashaka. Ibintu byagenze Ndayashaka. Umeze ute se? Ngize amahirwe. Kuranga. neza mbese ko mbona watora inzu byagenze neza. Byihorere, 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 byihorere. Ubu ntabwo Rata namenya pisi. gusobanura. Umva, njye Pisi, Jewe pisi, reka biki? nkubwire, ndi kubona Sobanura gushyira ibiri ibibazo mu kugenda rugo hano. rwanjye. Ceceka. Wowe n'inshuti yawe bisobanure Byagenze mukuru wanjye biri kugenda hano. Njyewe tiyo ndaza kubigusobanurira neza, Ceceka. mubanze muze n'umugore wawe. Utagira ahantu ujya. Guma hano. Guma hano nkora iki? Byagenze bite? Ndaguma hano Umva nkora iki? ukuntu ibintu byagenze. Njyewe urabizi Umva, umunsi amafaranga yanjye. Njyewe- Nta amafaranga yanjye. Nta amafaranga yanjye. Miliyoni 5. Ntabwo Ngerageza amahirwe narokotse hariya nari no kuhagwa. Ntabwo bishoboka. Umva Aho njye ngaho ntabwo, aho ngaho. mwandikuye nkigendera, mwandikuye Byagenze nkigendera. bite mu Umva, Niba ntuzi umuntu umunsi w'ubukwe yababwiye. bwacu ba mama John abango amadutu bari Njyewe ubwo ngubwo turaza kuvugana narafashe kuri telefone, mubanze mu turayateranya kirango. tuyashyira muri envelope kado, urumva tujya kuyabika, ariko ntangazwe nuko ngeze mu kabati aho nari nayabitse Ni wowe wagiye nsanga kuyabika. irera, kado irera. Ni wowe wagiye Ese kuyabika. njyewe hari undi muntu tubana muri iyi Ntabwo nzu. se mumva nkubwire uko byagenda kose, mwagakemura ibibazo. Ku buryo- Ufata umugabo kuriya Ariko ukumva si bibi. neza. Ejo bundi ukoze ubukwe. Ntabwo ntarashira. Nkoze ubukwe, nkoze ubukwe. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ariko muho Simba shaka sibyo iterambere ryacu. Twumvikane muho, urabizi neza narakureze, mama yarakunsigiye. Iterambere. Urukumva neza. Ndakumva, ndakumva. Narakureze. Mateta. Nguha ikinyabupfura gihagije. Wakimpaye. Ntabwo wagombye gufata umugabo Ariko nawe ntabwo akwiye gusahura Uri kumva? ku munsi Ibintu ni nta ibishakwa. n'icyumweru gishize Yumva neza. agatwara Yumva neza impano. Ibintu birashakwa, bazaguha ibindi, barahari ntaho bagiye, ariko ntagombye Ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo bishoboka rwose, oya. Kare ntabwo ntimwagasenye ejo bundi mukoze ubukwe. Umva mama Teta, nyine ni iterambere mba Ujya nshaka. nawe ceceka aho ngaho. None se Ntabwo twateye umugabo nkawe akwiye kugurisha ibintu babahaye muri kado. Nese twari kubibika ubundi bikamara. Ceceka nawe, ntabwo uri inyangamugayo. Nyine ndaceceka, ariko umunyingingiri. Mukwiye kubikemura mutarwaye. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, nagende Ariko se wegende. ko nundeba Sohoka muri iyi noneho. nzu ugende. Ntabwo nshobora kubana n'umugabo umeze gutya, ntabwo bishoboka. Ntabwo Ariko ntabwo iki Asuguruye ntabwo kurirukana kuko uri mugabo nyabacu ushobora gusahura ibintu. Ceceka ngo biganireho, ntimwakwiye gukora bino bintu. Zuriya ni impano Mbese njye z'agaciro sinhombye. ntabwo nabaha. Nanjye ndahombye. Ariko wabaye Ibintu ute bizaboneka, wa mugabo? ceceka. Nanjye ndahombye. Mama Teta, ntabwo nabyemera, sinaba kandi ntabwo Ihangane, reka kurira. Wamufashije basi. Ndamufasha iki ko nawe utari mwiza, umuntu ungana nawe? Nyine kiriya gihugu igisambo, ariko miliyoni 5 kirazima. Kuki ubikora utaganije umugore wawe? Njya mu minsi Ushobora kubana n'umugabo nkawe, genda, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Ubu umugabo nyabenshi ujya gutwara ibintu bampaye, ubu si uyu mugabo niwe wari ukeneye umukwe wawe, umugabo nk'uyu nguyu ibyo bintu bibaho. Maze agatsinda bihisha mu bantu bakishushanya. Ejo bundi mukoze ntabwo Oya, bishoboka. rwose Ihangane. mama Teta wamumbwira Mubikemure mutarwanye. Amafaranga Ntabwo bishoboka. nzagurisha n'iwacu nyine. Ihangane. Tubigaruke. Oya, nta by'iwanyu, ujye ujya inama n'umugore wawe, muganire ku bintu mugiye gukora, mwese mubikorere mwaganiriye. Koko Urumva ubwo si ibyo neza? bintu birashoboka? Ubwo si uri mugabo nyabaki? Nyumvira, ndi mukuru wawe, urumva? Reka kwiteza abantu batabaseka, ntimwakwiye gusenya. Yee! Ntabwo mwakwiye gusenya. Ngo Mwumva neza? Mwigwa si ibiki? Ntabwo dukwiye gusenya, mwumve nyine mama Teta. Turakwiye kuba turi gusakuza Ako nawe ari nabwo umunyamakuru. tukibana. Ntugakore ikintu Umugabo nkawe utangaje koko. umugore wawe. Ceceka rero, ihangane, ceceka, wibigire Umva, intambara, umva, murabiganiraho birakemuka. Basi remera nsubire mu nzu. Ihangane. Nsubire mu nzu. Tuza murabiganiraho. Ibaze nibo bantu nari mfite bazi ubu se nzavuga ngo Bazaguha iki? ibindi. Bazampa ibindi Tuzahiga n'ibindi. Oya, Bizaboneka ntabwo ariko bishoboka, ntabwo bishoboka rwose pe, ntabwo bishoboka. Ihangane. Mana we. Ese ubu ndajya hehe? Ibintu ukora ntabwo aba ari byo, ni ukuri kw'Imana. Musabira imbabazi. Ejo bundi mukoze ubukwe, utangiye kugurisha ibintu babahaye, nawe uri umunyamakosa wa mugabo we. Urumva? Nyine musabira imbabazi atume Turazi ninjira. nyine tugomba kubikemura bikarangira, ariko mudasenye. Tugende nyine umunsi Umuti imbabazi. umuti ntabwo ari uwo gusenya. Urumva? Ejo bundi mukaba murasenya. Muho. Bishoboka, ntabwo bishoboka rwose. Muho nyine. Ntabwo bishoboka, Nyine twabikemura. Nta bya nyine, nta n'ibyo nyine.